kushiri wamaye telefone yanjye wowe. Ariko nta soni ubu ufite n'ubwenge uzi koko. Isoni ziki se kuri telefone yanjye? Ariko urandeba ukabona ndi igicucu. Mbwira iyo ndebye ubu bona ndi iki? Bona nta bwenge. Nabyo nabyo mvuze niho byivugiye. Ubu undebe ukabona ndi ikigoryi. Urambwiraho iyi telefone wayiva. Urambwiraho iyi telefone wayiva. I'm going to save you. Ha yunguha utambwiye hi telefone wayivanye telefone igura hafi miliyoni 2 ariko sha ashishimwe ndakora mbira hi telefone wayivanye iriga nta bindi bibazo mfitanye nawe ese ubu byango simba nkubona ibyo ba wigera simba nkubona turaziranye sheri turaziranye ndakuzi ndusinge niba naguso uragira se nkubwira iki wowe ushaka ko nkubwira ibyo ushaka kumva kandi ndi kukubwiza ko nose nago nyizera urabona ukiri uwo kwizerwa se kuburyo wo savinga miri karaka cyane ko ja abantu ba koko banza tutwaragiye tukaba ibintu by'ibigoryi iby'ibiwerewere urifata wowe akazi nta nameza abirashize atatu kabonye ngo asevinze miliyoni miliyoni imwe byiri ibyo bintu buri yisi umeze nk'aba bandi bakandi gukora business ngo kwahereye kwigi nawe mu meza ngahe none ngo gusevinze miliyoni uhembwe 180 eko sha urambwira ho telefone wayivanye uranyumva mbwire byibyira vuba se urumva yaho nakwihoreye uranshinga yurose ngiye mbwire shane ngiye mbabarira ume telefone yanjye ntayo nguhaye urama telefone ntayo nguhaye utarambwira hano iyi telefone wayivanye reka nkubwire nago ubuzima nge nabushobora sibyo ndo umuntu mukuru wifatira ibuye awe mfatira umwanzuro ndo umuntu mukuru sibyo mereza telefone yanjye niba ibyo nakubwiye udafite kubyizera nge nawo nago byashoboka mereza na telefone yanjye birorere utarambwiye aho wavanye iyi telefone erega ibi ni bya bindi ejo bundi tugwa tugenda tugapfa cyangwa tugwa tukagwa ahantu tutazi icyo twaze ukundeba gutya ndo umusore uranyumva ukunda ubuzima bwe fite vision haraho nca kugera uranyumva ntago rero waza ngo ngira ngo nkanga iby'amatelefone urambi bisobanuro wo gusavinga miliyoni 2 gute mu meza 3 kandi uhembwe 1600 1600 meza 3 ni 1180 we uranyumva mabeza tatu usevinze miliyoni 2 iPhone ariko sha ariko sari kumwa mwatubonye nk'iki ntago ubwengere burava kugenge burakora person reka ubwire nayo nguha nabo gore gucika utambwiye aho itelefone wayiba ndakurira intoki urambwiye aho itelefone ndakurira telefone yanjye byanjye nawo nago byivuze genda I'm saving. Ishimye ka gute se wundi mu rugo gumba ndi gukora iki ariko basi nabura n'ikintu ko hari nabura n'ikintu utekereza kandi ba muri ibyo aho tugende nese we turaguma hano dukora iki mwana tugendere gusa tugendeye ko nabona n'ibintu aho turi ikintu dukora tujye twirwa twirukanga imisozi oya umuntu wange kujya kureba hano hirya ntemo kamwe nyene tugaruke tucyo no kumugura dukomeza twigendere na birenze mana kwigendera gusa n'ikintu muri none sara kazi afite mwana nawe rero usigara ufeke mu mutwe jeva nka zuba zuba se ava mu rugo afite gahunda ize gahunda se akagenda nyine niba ari nicyo kigabo agiye guhura wenda ubugore bwa bushite sukuri ikigo cy'imana ubu bushite se mana ibigabo mana se kuri ugenda ugatangira ubuntu kangu gasinda ugatahira ngo nyana kibitwaye aho kugira ngo ngende nacyo bitwaye nayo umuntu nishimiye ukamuhera ubuntu
bitwaye iki? None se n'ese ubyara nk'utabyo byanjye ku mafara reba telefone ufite uzareze ubafite iPhone aba mu nzu nziza kandi yishyurirwa n'ikigabo cyamukunze bamubaza mu bugo ariko urasinda ugatangira ubuntu yaba ikigabo yaba igisore ukagarama pe n'ese zuba reba bira bigaba yagiye mu ngongo bimo amafaranga ayo iPhone sari kurateje ubundi hari giye z'abayabozi urumva adafite numwe gice kijana nkafite umukunzi yego umukunzi aramufite ariko ntagamuhunga ariko umukunzi ntagazi ko ajya mu bigaba akajya gusambara amafaranga wamubona yaka gutya ameze neza ariko ntagazana bituruka ejo azagenda muzanira indwara kuko uwo musaza yakutana amafaranga amenshi gutya kinawe gushakaho neke abajyaga kubita indwara narafite mana ariko nzigenda nakira akugira ngo utangire ubuntu ujye uva hano ugende uze wasinze no gice cy'umutanze ese ngenda nahaye ndi urabaha uzo byiga ngenda kugira ngo mpereze umuntu nishimiye none se reka nkubaze nkumuye nk'umustari wenda nakurashingiye umutamo nakibitwaje ukamutamo gataha ukanitegeye nta kibazo ko nticuruje ese shuba gi utekereza ko twishyurana inzu nese bwa bwa amafaranga yo kwishyurira tuzaduhiga mu wundi buryo dushake n'akazi ariko kugera ibyo ariko ibyo bigaho bikuye wakuramo igishoro gifatika nawe urabikora habyo ndacyanjye gukora ariko ndimo ndashaka kubigerageza ndabwira zuba ngira inama ahubwo kunageza ntabwo uzaba cyo umuvandimwe wanjye ibyo ubizi eh dusa ducabayinge tugenda muri kayitse tembere dusura inshuti niba ari nakantu tukanywe ariko ndiye kujya ubitekerezeho tujye tugenda dufite gahunda tugiye gahunda se ahubwo mukanya gahunda y'ibigabo mva nkubwira cyari bubesheri papa wawe ibyo nta kibazo hari ikiraro kiri bube mukanya kagiye gusaza nkarebeje ubundi nyiri umwana nimereye neza ukiri umwana nimereye neza ari gunywa inzoga wigutangira ubuntu Ariko basi ndagasaza nsazanye ibiceri. Hari rimaso nsazanye ibiceri rwa SIDA. Ntabwo nzayitwara nzikingira. Uzikingira. Kandi nanyaho nzabikora buri munsi. Ese ugo mugabo uzakuzana amafaranga yiwe akikingira n'indi uzamukura. Oya, birakunda byakunganye ukuvuga ati oya nago ndi ubikore. Urumva? Bigana zuba abari kingira sa bimbwiye se. Zuba bana nta SIDA kirwaye mu. Nta SIDA rwaye. Ahubwo umva kubwire sho. Hari house party hari nimugoroba. Yego. Umva ndashaka kutujyayo nge nawe. Aho na kibazo hari kigabo cy'amahe rinye oya igigabo ntago ngiye mbirimo umva sho hari umuntu amahe rinye ibyo ngo bakujyana kandi ni imodoka nziza imodo birandeba se aradutwara ntago turi bwitegeye ngo turi bwikoremo kuri ya ntumbi yanjye ndategeka imumbi ndatega bike ngiye ngende ngere cyo no utanabishaka ndacizanye naho ciza none ndose ufite impumbi ngiye shaka gukura ibihumbi nka 300 uragucyuye iki bagutanyuye bande bantu hanyura se kamwe se yigendera n'iki nange ngahita nyura kandi abakobwa maze kunanirana gute se kamwe yego kandi ufite umukunzi ibyo abakunzi bireke umukunzi ntagamenyera inzu ntagamenyera umusatsi ntagamenyera ikintu gukundana n'ayo nasa nakuntu wazibera mu bwo muzi bw'uburaya gusa utabeshye umugabo umuhungu w'abandi ko mukundana ndarase nona none se ibyo bigabo yabwo amafaranga uragira ntago urabugiye kwicuruza ntago ntangiye kwicuruza kandi bonanane ugiye kwishinga n'umuntu yakubwiye ati reka gukoreho ati gutya na gutya uri voka sheri ndiwe mbaye voka None se baragukuraho uri voka bari gukana ngumva ko ni umuntu ntago ntagusuhuza cyangwa akana kugira ati kutambaye neza gusuhuza umuntu no kumukoraho bihurira he ahubwo se ko mbona tsige nkubwira ibintu by'abagabo nkabona ntago byumva nkabona n'imyambarire yawe sheri iri kunyamanga buriya ntacyo bitwa nawe nshaka kuba mu buzima bwanyu ngomba kwambara nk'umukobwa mu Rwanda nkikwiza nta kindi ubwo ntago aho meze nk'aba bakobwa njye numva umva umusakuriza abatugenda cyangwa usigare eh unyikubiseho muri macyadirangira yanze deru yangira yanze Kadugana tugendera ubusa ntaribe. Ntikise mane kwa wisetsa bite byawe. Mhm. Imunsi ndishi. Shimishijwe n'iki se mane? Ndari ngukumbuye. Sana nari ngukumbuye. Icyakubwiye naje twara nakagakobwa tuvukana bya tari mwanyu. Mhm. Ngo sinzi ukereka giye nabwo atigiye kuri mushiti wanjye. Kaba kabugize intambara gasigaye karigize nayo byatari kugize utamuze cyase nze kora kaka kamizika kajabire nyine ngo kagiye ngo mubagabo ngo mubiki kafashe zangeso z'abakobwa b'ikigari nyine mwana niyo mpamvu sinyigendana nawe kandi njye wese ko narimba nibereye ezo uwo uzabona umugabo ra kubera iki se ako se nabagabo nago yo ngombwa mwana murumba bona wigira gute se ugiye kuba ko ndi iki se n'iki Oya. Ndikineje. Awe ndafuze. Ndafuze muzi nko kwibyare. Yego. Kare ngukombye kabisa. None se. Sha. Hanje birawo ni. Sha. Ikumukurashiri wawe. Simani kuta utandagura biti. Ko buri kubitekezaho cyane VIP man. Ikuvuga zuba se. Yeye je mukira nari. Mhm.
Inywere wa mwana. Oya mbwira nari. Uzuba mana ikunkora. Cyagenze bitese. Inywere wa mwana. Inywere kise mbwira nyine byagenze bite. Uzuba rikunkora mwana. Gute se kundabura nyine numve. Sunda kuga kugora gute kuga. Nakugora uzamureke. So ngiye kumva yo gutya cyo mfite. Kibera inshuti nabirenze n'ubundi iby'ikigiye tu ruguba ngo ariko reka nkubwire cyangwa urugero urabona life turimo life tubayemo muri neza sibyo ubaye ufite nka sheri cyangwa ufite umukobwa mukunda ukora muri sala akazi gasanzwe mana kajya gutyo ukamubona na version ya nyuma ya iPhone no urugero eh bahanze byombe no urugero ubona version nyuma ya nyuma ya iPhone ejo ukabona ibiceri birimo birameneka afite amafaranga arimo arambara akenshi murabizi abakobwa tuzi ko mutu depending ari ukabona ntacyo na kimwe kikubaza hari ikintu kikwikoza agasanga ngo komani wagenye ngo nakaze ko muri sala ushatse kuvuga iki se Oni mazuba wanje muri iminsi ndavuga Siko kuvuga ko zuba sigaye afite ibyo byose ni ya phone imeze gutyo Zuba se Zuba renze ibyo Abikura muri starusi Kusagiye umenye ubwenge koko Ntangusha no gufunga ukungura besha amaso yawe Ariko ari ikintu ndi guteka Ariko nyine iminsi ba myinshi gahe mwana wo gusa Ndabura nyine tere mwanzuro kwa ifatira mana Zuba ndakeka ari kunshinyo Of course nagwa kuri kwenda bitekizaho cyane no byumvikana niwe umukobwa teratunde tekino yaratunde tekino na ageze kwa iPhone ni yushya kuye ibaze so wayimuguriye umukunzi umwe tso wagura gusukisha bisuko by'ibintu cyose byose byose nyine tu ariko ubu ntaki ntakiri kunyi none namubonye jo ndega none yasigameze neza eh asigameze neza cyane urono waruzi ko byacemo waruje ngumutse none nsikara wari kumwitaho none nsikara wari kumwitaho oya zuba arambira ngo ntabirenze ngo ni tipe yabonye umuntu amuhati eh man tipe ya saru yashoboka ariko nagaho na faranga meza cyo kuno muri sara ukuntu je uwoza abagabo umutwe bagahita batwara nimero bakazahurira hanze mukaryamana yagutamo ibindi biceri birenze aho gutekereza akaburesha amaso ya babiri urebe kure ashobora kuba yatangiye gucinya kuko ni n'ibintu byumvikana rwose ni wigore ariko mana izuba arankunda eh aragukunda kuko gukunda se none se hari ibyo mirenge muha se agakobwa kigiye tureba ahantu hari amafaranga ngo tukire ibintu by'inkunda katwemereka gukunda da ariko sinabo nawe amafaranga azayareka Rega dene nakaka vandimwe kanyuga sigeye kamese. Kageze ko karambira ati ndagiye mfite wemba ngara mari nyi wona mari bikingo nibiga. Ngo araho kubita wemba yumbi 500 wemba ari 200. Ndumva maze gutumutwa. Gutumutwa gute se? Ngubwirega ndamukunda. Nashobora kwa gukunda ariko kuko kunda amafaranga kurusha. Ibintu biri bishoboka. None se. Kugera ikintu uko guca inyuma. Umva. Nkuri iki. Ikintu tugomba gukora ejo. Tugomba kumutega gatego. Ko besto nari kuna kaguca inyuma. Oya oya. Ngiye yongeye gukubita nimero. Ibaze tumufashe koko nkasanga ko kaca inyuma. Nta kintu cyabyibazaho. Reka tumutesting. Uzi ikintu tujya gukora?
Sheri. Sheri. Mva ndabona nta kintu uri kumbwira rero ndagiye. Ubwo nacyo nyine ubwo tuzasubira. Sawa bye. Aho muri Serena se mumeze mute? Wiki? Ega twabikorera nahano. Wiki se? Naha nakwishyura. Where? Si wa savinze si twapfuye telefone. Kwapfuye telefone mu mezi ahangaha ugasavinga ubu wari ugiye Serena gusavinga wari ugiye Serena gusavinga sha ubwiye Guinness dore ko niba wowe usavinga mu minsi ubu ngubu bigenze bite abakobwa ni iki kintu kijya kibananira niba uhisemo gukundana undi niba uhisemo kwicuruza icuruzi haso warasevinze gashirira amenyo sheri hano sha sheri